Yego chérie, niriwe neza, ku kazi byagenze neza, nari ngeze no mu rugo. Umunsi natashye kare nyine, naciye mu isoko, hari utuntu nari nagiye kureba, umunsi ninjye uri bugutekere. Urasanga byahiye, niyo mpamvu natashye kare. Oya, uyu munsi nawe utahe kare. Nari mageze mu rugo ahubwo ndabona hakinze, wa mukobwa wanjye niba arimo. Se noneho yagiye mana? Chérie, bukubyeho gato ndebe ko ahari, ndaza kukubwira. Sawa, dusubire. Love you. Mana yanjye, uyu mukobwa ubu yagiye hera? Dorosera gusa ari hera? Dorosera ni akaga koko. Gusa iwe mabuja aranyica. Mana yanjye, ntabwo nazabyihanganira pe. Iki se wowe wari wagiye? Hagarara gato tubanze tuvugane. Niko muko wari wagiye? Yagiye haruguru kureba inshuti yanjye. Naragiye haruguru kureba inshuti yanjye. Ubu nta n'isoni ufite, uzi amasaha mpagaze hano? Ntabwo ibi nabyihanganira. Reka ndebe ma, ese ko mperuka nkuvana iwanyu utambara, ubwo ni ubuki wiyambitse? Ubwo ni ubukira? Ni imyenda nazanye. Ni imyenda wazanye? Imyenda ireshya icyo ukagenda wagiye kureba inshuti yawe? Niko. Mabuja, imyenda ni migufi. Ubu ntacyo, reka nihanganire ko wari wagiye kureba inshuti wawe. Wakubuye? Reba ahantu ukuntu hasa. Nese mabuja, mu gihe wowe ubona natakubuye, hano bafite umwengo ukubuye. Nanjye noneho reba amabase hanze wasize, ntabwo ibi. Ubwenge impamvu ibintu byose natarabikora neza, wamenze amafaranga make rwose, mva wanzanye no mu cyaro, mpamvu nanjye ibintu byose ntazajya mbikora neza, nawe ujye wikuburira cyangwa unimese. Mu cyaro ni icyaro cy'iwanyu? Ni icyaro. Iyo nyakariro. Ariko none uribuka ahantu ugeze mu wankuye? mujyi. Urahibuka? Ukumbuye ibijumba by'iwanyu, Dorose? Ibijumba se ntabwo njyewe ndya ibijumba. Mwaryaga umuceri iki? n'inyama. Nyakariro ari byo waryaga? Ibyo naryaga nyine. Nta n'isoni, reba ukuntu uba wihagaritse. Vayo hano, uzi ko ngiye kujya nkukubita? Ngiye Nkubita wowe nawe mutara nkubitaga, gira isoni nyewe, wumva ntiwanankora. Mama wawe se Ikimenyi. yaraguhembaga? Aho kugira ngo wowe ufate inkono mu biti, nasubira iwacu mu mujyi. Ubu nyakariro ni mu mujyi? Ni mu mujyi nyine. Humura, uraje ahubwo nureba nawe urasubira nta n'itike ufite. Ngo Urasubira ngwiki? nta n'itike. Umugabo wawe ntiyanteye inda akayima. Kuba wambabaje ni uko wambabaje. Ngambwiza ukuri, uvuye he utambwiye ngo uvuye Mvuye gushaka umugabo. Nase kare kose umbwira ukareka kumbeshya ngo ni inshuti yawe, urebe ukuntu wambaye. Nase ubundi si inshuti yanjye, ngombye kujya kureba icyana ameze neza. Uyu mwana noneho iwabo nzababwira ngo ubu ibi nibyo byakuze. Reba ariko ukuntu umeze, urabona ndi wakwicara hano muri iki cyaro n'ahantu wankuye? Ndeba, mbabara undebe, undebe, urabona hari aho muri nawe, ahubwo mu minsi mike ndaza n'ugutwara umugabo nawe wigira. Ndeba, undebe, ariko ndeba. Ariko narumiwe, ngo uraza kugira iki? Wari wumirwa se? Ngo uraza kugira iki? Dore ariko ubanza uri kurota. Ngendota. Papa wase umujyana? Mujyana nyine. Uwo mutwe nawugabanya. Ngugabanye nanjye wankawugabanya, ibyo bisutsi ntabupfure uri kundataho, nturebe ngo umeze gutyo. Ariko uyu ni umukozi nazanye cyangwa nishitanira? Wenda berigini, mbabara undebe ariko ukuntu umeze, ubone niba hari aho muri nawe, reba undebe. Ubwo sinzi abatangiye kukoshya mbere. Menya rwose umaze gusaza, urabura izuba rimwe tukagushyira munsi y'urugo. Ubu uwase wenyine mfite n'utangiye kuvuga ngo nazanye. Ngenda cyari n'isugi, mva sindanabikoraho, ndacyari isugi. Gute se umugabo wawe natamujyana? Uri isugi? Ndi isugi nyine. Mama we, inshinzi nkawe. Na kariya kana k'agakobwa kawe nashobora kumwarusha n'ubusugi nubwo wivugisha gutyo. Inshinzi nkanjye, uzaniremo umwana, ntunzaniremo umwana. Umwana wawe si mumeze kimwe? Utazamwigisha imico mibi. Umva, urarara utashye. Nsubire nyine mu mujyi, niyo natana byaba bitwaye umugabo wawe ranjye nabyo ndabishaka. Ibihumbi bingahe? 100. Ariko ubundi ubu wagarukiye mu wa kangahe? 100,000? 100 nyine. Ukorera angahe ku kwezi? Mbarira umbwire, ukorera angahe? 10,000. Umaze hano amezi angahe? Maze amezi 10. Maze amezi 10. Ariko ubundi ubuzi kubara. Amezi 2 umaze. Amezi 2? Ugira Imana. Nta n'ubwenge ahubwo wowe ugira. Ngo amezi 2 wanzanye ryari? Bara wumve niba ufite ubwenge mu mutwe ubuzima bubara. Bara neza wumve. Nge amezi 2. Siko nagukubitana na nyoko. Amakuru yanjye ufite. Ntabwo cyangwa n'inzoka mu nzu. Wanzanye se utandeba ko ndi umuntu? Niba utwanzanye inzoka ubwo niyo wazanye. N'inzoka ngira ngo uri ni dayimoni. Ubwo uri igini. Byara. Nta n'isoni. Ndakuzanye, ifiriti urariye, inyama urariye, agatuza mbese nyine urumva wakoze, urumva wakoze. Nose ubingabure kagombye kubyimba nyine ibere nkarihagarika. Uraje usubire kurya ibijumba, uraje urya ibijumba. Iri joro ntabwo iki kibuno cyanjye kinyemera kurya ibijumba we. Attention petit. Utangiye no kunsuzugura. Nta gusuzugura, si umugabo nta kintu waza umbwira. Namujyanye nyine. Gusa abasore banebeta. Reka genda. Aka kazu kawe akangaka gafite amataje. Ese ubwo bagukundira ikira? Reba ariko ukuntu umweye. Reba byonyine ndeba. Ubu ewe cyakora ni abanyacyaro nka reba umusatsi, reba ukuntu wagiye. Izi biza dread wa mwana wo mu cyaro. Jya ubimenya. Narakaraze ndi umwana wo mu mujyi we atansiyo. Ako uzanzenera ako ntabwo uri buharare, ntabwo uri buharare. Iwe ni ntarara ndajyanira n'umugabo wawe. Icyo cyo kimenye. Ubu nabizi neza. Ndumva woroshye, ndumva woroshye. Mwana cyangwa waramuhaye sha. Ubu ni wamuhaye isombe, ya sombe njya numva bavuga. Do iki kibuno cyane cyonyine kikibazana. Nge sindoga nta kintu nkora. Nkayoberwa impamvu ra. Ahubwo urebe nawe utavana upfuye. Njyewe mpfa. Urebe neza. Njyewe mpfa. Njye sinapfa uzabaze. Umwana urya inkoko indi iziritse njyewe mpfa. Warabyibagiwe. Ubwo wagenda na nyoko wanyu na so wanyu. Umwana wanjye ari he n'icyo? Umwana wa se njyewe urabona mbyara. Urabona nanamuhetse. Ibyo umwana wawe wamusize hehe? Njye n'ibindeba njyewe. Shyira hasi baga ujye kumureba. Wenda yaguye no muri wese. Ntabwo bishoboka. Cyangwa wamushyinguye anareba ibyo birandeba. Ntabwo bishoboka. Umwana wanjye umwe mfite. Umwe. Niba nahita nkwica. Wowe unyica. Umwana wanjye ndagira stress mvanye mu kazi ngiriza untuye ubu ibintu ndabishobora. Ntabwo birandeba. Ndeba umwana wanjye nta kindi twavugana ntareba umwana wanjye. Ibi ntabwo biruta umwana wanjye. Ibi ntabwo bindeba. Ubu aha hantu naje kuko iki cyaro mwivira mu mujyi kuko najyaga he koko. Mwana wanjye umva mabuja ngira ngo wamumenaho amazi ashyushye cyangwa ukamunaga muri wese ngira ngo. Mwana wanjye we none urimo arazambaza icyana cye. Icyana cye sara kimbaza kuziye mpamvu ubundi. Ariko mwana yanjye kumva nanjye umugabo we nzamujyana naramurangije umva. Azabibona neza uko nzamugira. Uriya ni amakuru yanjye afite. Ese uri he? Ntabwo urara aha ngaha, si ibi wazanye, si ibi ngibi. Gira vuba mbare kabiri. Mabuja ntabwo wabinkora. Rimwe kabiri ntakikubona. Mbabarira basi ujye gushaka umwana wawe. Ni isoni. Si ibi wazanye, ibya si ibi ngibi ni ibiki inkweto. Imyaka 10 tumaranye kuko wambabariye umunsi kwihangana. Babarire. Wambabariye ko kuramo inkweto zanjye ufate utware Mbabarira wenda bwa nyuma. Ni isoni. Nkubabarire iki? Nkubabarire iki? Ugenda usanga abo bagabo bawe. Nta n'isoni ugira. Umva renga nkureba. Inkweto zanjye zisige. Gira vuba. Ntibajye bansuzugura kavuye hano imyaka imaze gukira none inkweto zanjye karazisharishije. Nta n'isoni. Wambabarira. Ese umugabo ushatse utarwamaga. Ihute. Sinongera kukumva nanjye umugabo nzamujyana. Reka kureba. Ntabwo wabikora. akabari nararamo. Nabwiye umugabo ko ndi buteke kare none ndebe bagange yose nyishyize ko nyisize hano ra kanakumira nkaba nyijyanye mu nzu se ntabwo bishoboka. Igiye hehe se mana? Ubu wasanga ari ya nshinzi y'umukobwa yitwaye. Mana we, mpamagare se, kampamagare se, arananiye none arananyibye. Alo, ese wowe ndabona aranakubwira ibyo nkubwira ngo ni nimero kompozi ngo iki ngo ntagashoboye kuboneka none ku mana yanjye. Noneho ibintera stress ntibibura. Wamumpaye wambabare wa mukobwa we. Umva wa gikobwa cyo kuri MTN nkubwire, uwo mukobwa aranyibye. Niba muri kumwe mumpe.